hariho bita DJ Flixx. Yego niko kari hano kandi ntari biryako. So Flixx mabera nyoko, Flixx ni mabera gashino ka nyoko. Urumva? Bro, who the fuck? Gato. Nagoye bro. Ikoso zakora no gushaka kuntera ubwoba. Gashino kanje ko DJ Flixx mabera nyoko Flixx, Flixxinga ubushino bwanje. Who are you? Kejo. Yo. Indaya. Irutwa n'igituba cyayo. Ombwira. Yewe nafite gukorera What's nirwaye jambo. Oh, I can meet myself. All right. Of course, yeah. Meet yourself. Nakabonye amafoto ntago ari keza ariko kwisura ni keza pe none gateye neza gaswera mwamaze kubyumva so umuswara nyina mbara bro why you bring this bitch like this bro bikuvuga ahubwo nimunyumvi nyine umuswara uzana indaya nkingi gute man ana mbere kwa kuzimana akubwira umuntu waswereye umuntu kuri biharisha nagaswereye nabashishije mwana phone iri iranzima nyari muri rimwe ngo babwira umuntu waswereye kuri bihar umuntu Major X abone Major X Major X yaskweye umukobwa akajya avuga ati X charging your phone gaskwere nyoko charging your phone yenda gace mabere ya nyoko mabeska gaskwere nyoko charging your phone gaskwere wa jambo bera we nubwo ijambo Ben ninde yuga byose nuvuga Ben nagurisha Ben ntabwo tumuzi Ben Flixx ni sawa cyane nose kutanga nimba y'umuhungu ariko none amafaranga yo muri muzika turakuzi sinzi niba muyibuka iyo ndirimbo ngo turakuzimya yari magagenda patikope twaramutoye muri gumaguma yaduhakira ko twaturaga King James na Dream Boys buri gihe none aratwatira twe nanjye ni muntu n'ubundi ntago manganye nabo mu ntore turamutora umuswera yanga kutwishyura yanze kutwishyura twagatereka zwe tukwerekesha kamishingo kabimye gashikanye turi gushutinga ndirimbo Namuti uribuka amajwi nize kuzana se kuri radio mu kiganiro cya Jado uyu nguyu minister yitwa nde Oscar Ambassa ari Jado wihanganye icyo ambassador muri Singapore ari Jado wihanganye uyu mutipe pasi muramubona uyu nguyu usigaye uririmba wakoraga muri ibyo turi live nabyo ibintu tuma kuvuga birabyumva cyangwa ntago bibizi uravuga pasi wo muri ntuza se we na pasi nyine bari ko bari babiri cya gicucu cyagiye gukina mu ndirimbo bari turi kuri recording iyo ndirimbo nako turi gushutinga ntago bizige mwana yarahise man iyo teri ko ngo ni Portofino murayibona ndayibona Portofino ara hejuru itararangira ibicucu ntago bizige mu bro ino game yari yigize kuryoha none turi muri shooting icyo gihe umutipe witwa ngo ni Tracy yitwa uri ari maragara pasi ino mugatese yagiye yuga ndakabona tinzo usigara DJ umva Kejo bakunda abaje pe mu Rwanda bacya bari kuri patrol bakagenda ku murongo umuswera yabaciyemo hagati umusa barabicaje bakubita igiti umva se Kejo mafashe kodi birukanga bagishyiriye ari Jado navuga ni dore abahungu barabishe ari Jado yanganya ambassadeur y'u Rwanda muri Singapore ngo nasohokanye n'umukopine wanjye ngo yabize icyunzo ngo niba ari yanditse kuri website ngo yansebeje ngo ariko Kejo wabaga wagishyuye ngo ni Kejo umuswera witwa Kejo ni niwe yabanjije inyarwanda man inyarwanda mbere ko ziba inyarwanda yanjye natangiye igihe cyaratangiye kandi nanjye mitamurikira kandi igihe twatangiriye ahantu hamwe muri office imwe n'ubundi no mutipe yatangiye inyarwanda mbere ko zibaho na za gihe zose batangiye igihe yatangiye mbere yanjye nanda no mwanya cyafashe Kejo Kejo ni mutagatifu wa Sonatube Kejo
ntabwo abantu barizi iryo zina mwana Yose waretse kudusakuriza. oya memaches gato hari umuntu wari ugiye kuvuga bita ngo GIS waravuze ngo iki Gaius Meo Gaius mana arimo arasakuza mwe. waravuze ngo iki Gaius nindira Kejo yo uribuka umutipe bita ase Crespe wari ufite akanyamakuru bita Satellite Magazine Crispe respect cyane ahubwo umujama Uwezo ubutumwa kuri rimwe kabiri gatatu ni boro bya Crispe n'ubu ngubu ama-SMS televiziyo y'u Rwanda amateleviziyo mu Rwanda n'amaradiyo agikoresha kwa kuno ari ngo ubutumwa bugufi weza ku bihumbi bingahe ni boro ya Crispe yitwa Call Rwanda wewe Call Africa yo Gaius ngo bimeze bite wari ugiye kuvuga witucece uya nabasuza gato nari kumva ibiganiro mwemwe Yose nabyaze mana ibyaki. nakiri ubwira abanyarwanda se si babizi nyene ko mwemuri kubaho idonido nari kuri tera commentaire hari ikiganiro kwa gikurikiranye wasabye request nguze utange iki nanga ibitekerezo ku byari bivuzwe okay byavuzwe uratanga iki gitekerezo ibivuzwe byose biranyuze basi urakoze turagukunda twikomereze urumva mana nimba kwaga ngo umuntu witwa Crispe barimo no muri comment ari kumubaza cyane Crispe ni wazanye ikintu cyo kweza ama-SMS kuri radio nyine apana kwesha nimero isanzwe yarate system yitwa Medley yatubwira ngo aduhe code numva na code nyifite kugira ngo uko baguhamagaye winjiza amafaranga bigasaba kugira ngo abantu bajye guhamagara kenshi kugira ngo winjize amafaranga umujamara afite financial stability icyo gihe yafashaga abahanzi yarafite akanyamakuru bita Satellite Magazine sibyo nawe yabaga ari za Carrefour hariya akanyamakuru yarafite magazine yakoze bizababa anyway we ko mutavuga ibintu yakoze muri gospel yakoze ibintu yakoze muri gospel hari ukuntu yapushinze abo bita badusabe urabyuka icyagiye akohereza abantu bose none kujya mu bibutse cyane no wazanye ibitaramo byajyaga bibera mu Rwanda ni Burundi bitwaga happy people happy people yes no bizanye mu Rwanda ni Burundi byabiraga mu Rwanda no mu Burundi ese we nose ntago mwari muzi ko yari friend wa Jado Jado watachi nani Jado aho nanjye nakabibye murakamaye rero abanyarwanda niba bimwe n'abagize dukomeze so akora ibintu bitabaho man yakomeze ibintu bitabaho crazy twakomeje buriya rero ntago abantu bapfa kuba badanje kubusa buriya mutipe yateguraga Miss Rwanda ukongeraho Crespe ukongeraho Bayingana ukongeraho Teta Sandra mbabwiki ikirenze ukuntu umusukanye nawe Kabuga yabaga azi ibyo bintu byose murimo kuvuga ninjye so Kabuga reka ngendo jewe babarawo maniga babarawo ngendo umwana mu milimetero 100 uvuye KJL Street ndani mu gihe urakuza mukurura uyu muri website yitwa ngo Yegobi yazi kujimira Yegobi nabaga Kabuga nkaza nkamenya ibyo bintu byose nyirayaba mu Bufaransa aho yakora abasura nyina bashaka kugira ngo Thecat ni gute nashakaga iyo game ngo nyumve man I knew what was going to happen manika umusukura nzana akagira nkaho nje naje nkisaga muri no game for no reason nawe uri papa w'imihanda waje kera bro nje nano nabaga Kabuga nkaza kumva ubwo bugambo bwose ngataha hari ukuntu media yategaga moto akajya kureba Cedro i Remera nabaga Kabuga bro akabwira umumotari ati unegereza hangaha n'amaguru nkaza umumotari akamara amasaha ukameka zose nkatahana amakuru ngo njya ngasubika ako wowe umva nkubwire urivugisha ibyo bintu byo bya moto abatipe bavaga kuri studio sibyo kwa Rikrik bakaza n'amaguru bakaza kuri Carrefour kurya ifiriti na ninjoro musukanye na Rikrik gashino kanyene Nyamirambo umuntu witwaga Amadide Blanca Bruce Melody n'umuntu witwa ngo Mucega Ropfu na guys twiye tuvuga Amadide Blanca na Bruce Melody I send the trigger na wa mujama Tuff Gang yakundaga kuririmba yitwaga nde simnyuka I sent him aseririmba ya bamwita Masho Mapa apana hari umutipe Tuff Gang yakundaga credit mu ndirimbo zabo bamwitaga oya Libya ikamwivugire kajya mwivugire Thecat yaba nani ntuza Kejon aramuza hari umujama Libya wanditse Tuff Gang wanditse
uvuze nde Libya wanditse kwicuma Libya Kicukiro Libya hapana Libya wanditse kwicuma yandika n'umunsi w'imperuka oya si umuntu wayanditse kuko ibi ntabwo bizi game ibi byana ni ibigori ntabwo bizi game wabutaga Libya yakoze kugira ngo ajye kumufunga mu gihe cyo kwibuka yafashe imbwa n'ipusi ye abyambika ya mabara y'iroza igihe cyo kwibuka wabutaga Libya bro yuvaga Libya bro yacuzaga yari umupusha nyine ariko azi kwandika bya dada hari undi mujama wundi mani tafuke uwo barashanika baba warase yagiye kwiba kwa fana kababa yari wa diplomate mu munsi cye arega ruri muri entertainment yagusubije umusore Kejo ko nandi umwana warazi ko nzaba imboga rimeze gutya man none si wari we na Kasuku kari icyo gihe Kasuku yari kiri umuhanzi angana nkande se mu muziki kuri ubu angana nkande abantu benshi ntabwo bazi ko iki gihe Kasuku yari umuhanzi akora na Kasuku yari umuhanzi ananutse yabaye umuhanzi gatuno kizigenza abantu benshi ntabwo babizi ntabwo bazi ko iki gihe Kasuku yakoraga na Soshomura bari mu group imwe na Soshomura igikondo hari hafi injamena wazamugaga injamena none se majerwa man urabizi ko Soshomura yitwaga injamena muri no bisambo bya ibi bicucu bijya binya kino game tuyizi Gasuku njyewe na Gasuku yari mu itsinda rimwe na Soshomura babaga igikondo uciye kuri Njamena ariko Kejo hari Kejo ni nubwo buriya ibintu bya Exdira bya trending ari ya telefone yibwe ariko buri Exdira nawe nuwa kera cyane mu bintu bya music Exdira no kera man bro dano twara umuraperi ibi byara byabuze yarafite groupe na Mbajino witwa ngo I'm sorry binakani bwo bwa minatswe mukobwa wanjye wa mbere ibi byara nani imyaka itatu umuntu uzanswerera akagatema nzamwica umwana wa mbere binakani Amaji yarafite groupe na Mbajino no witwa hari Amaji yageze Exdira bari bane bakiririmba Exdira ndakubwira wowe afite kara akanyamakuru niba ari hirudu oya hirudu ntago ari cyo ni cyarambere ni cyarambere hirudu ni ahantu cyarambere bita Njamena ariko Exdira niwe agikoresha kuko Exdira ya niwe wakimenyekanisha niyo kuntu nyine abantu bavuga ngo yego bingo ya Patrick yayikoragaho we mvuge pote yaje mwabicugorye Emibura yari uruzingo aheka kapaza tacha ijoro kurura ibikweto eba President mabera nyoko 91 okay so Christmas itariki 25 z'ukwezi kwa 12 2006 twamanutse twavuye hano bitaga Bella Vita tumanuka twambuka Kanengwa mu rutoki Square nibo zikanengwa muse kwa Debeni mu marembo kwa Debeni neza bro I'm talking kwitariki 25 z'ukwezi itariki 25 basibe barubatse uruganda rwa Super Shillington wayizi Shillington yakoraga ibintu by'amabati n'ibiki amabati n'ibihoro n'ibiki byose bro itariki 25 z'ukwezi kwa 12 2006 namanutse Bella Vita yarebanaga abantu benshi baba ababyeyi baba bavuye gusarura mu isoko ryahe bavuye muri Ziniya bambuka bajya Njamena ngo ni kanaka yaba ngo uzakabari kuntu kitwaga azabashinzwe ibikorwa remezo muri ministeri runaka uzazombwire ngo uzakabara ahantu kabaga nyongozi debare abora ari akakorera BTN ndabikubwiye ko Tivani ikorera abaga makabari n'icyazi icyo yabashinzwe cyose uzazombwire urakoze kawaii bakayitwaga wayitiki Thecat umva naringiye kukubwira akantu gatoya ushobora gufata nka Gatema ukamugira moderator akagufasha ku moderating ibintu hano kubera yuko nko muri commentary y'abantu babaza bakandika nyine ibintu bishobora gutuma nyine pano yawe bayifunga nakamagambo nyine y'urukoza soni ibintu nk'ibi Gatema kubera ko abari hariya abari kubitunganya babikora guki ibintu bya moderator
mukandeho nurangiza numara kumukandaho hariya nyine ku ifoto ye barahita baguha utudomo 3 hirya urebe nyine options njye natwumbona n'ikibazo iyo mwanze umuntu ntago mbibona man tubona njye ntago mbibona mfite gift microphone camera sharing Okay, reka yo watamo bro ako na Bruce Melody niwe kabuga right anyway kabuga anyway abantu batareba bizi kabuga is the biggest anyway kabuga abanyabwenge bose mu gihugu cy'u Rwanda bakomeka kabuga so ibyo tubireka so gashinukanye man do I know you ngunda kuzi ngwanga I know your parents nundi abantu muri sababu nimba ubaza ababyeyi banjye fata intoki 88 I do not care about you man ibicucu uziko do keeping a cool I actually keep it cool bro ngomani ngurumva fata intoki musumba zose waba uri wikabuga turi wikabuga gasukura amabere ya nyoko ntuzonye kumbwi kabuga okay uba Thecat ubabwira agashinukanye nakazonye kumbwira kabuga right now abantu bakomoka mu wiskwera na nyoko ntuzonye kumbwira kabuga okay twagiye umva Thecat nandi kubwira abantu urubyiruko ruturuka mu nkengero z'imijyi like all those suburban area like nibo abantu baba barenze cyane tuke mu mpera ya banyuko I do not care bro really I don't care umugore wanje nkunda ntagaturuka kabuga my babies from Masisi yeah actually kabugira renze man ntago bivuga umva bro nkunda kabuga kuko my whole family is umva ariko don't fuck uvuga ibintu byo gukora kabuga sibyo kuko ahantu turi ibi bintu turimo bro navaga kabuga nkajya n'amaguru mani nkajya kwiga ukuntu ino game bimeze bro abantu mwese mwabaze kubona ko I spend so much time for this fucking craft mwabonye yeah namaze imyaka myinshi kuri ibintu so umusukanye nawe rero ngo musango ndakuzi just a bare minimum the fucking bare minimum nduvuga ngo yuko ngo muraturanye kabuga gasukuranye ko bro bare minimum kuri bo nukuvuga ngo ndakuzi bro kabuga fuck your mother fuck your father fuck your grandfather fuck everybody in your family yeah I spend so much time for this shit bro don't fuck with me bro okay twakomeje Thecat nyine urban kids sibyo abari abana bita ngo nabanyamugi they feel like they are the shit you know kandi ibigoryi ngabana ibigoryi twabyirukanye kuri Twitter ibicucu twabyirwanye ibicucu twabira muri Twitter ibicucu byazaga bigomba ngo settings is playing ushino bwabanye ibijyana ngo byo makire ngo by'i Kigali ngo byo na twarabyirukanye biragira yeah umva ubundi suburban kid nibo bari aba survivor nibo bari aba hustler urumva kwa ko nyine they work so hard kugira ngo nyine owning a shit in the city
urumva ibi bikorwa umva reka nzana Kejo afite agahinda gakomeye Kejo afite agahinda ndashaka umuzana umva Kejo kutasaba noza invite zamura DJ Flixx no DJ Flixx ntago muzi bro. Bro, do you know who the fuck Thecat is? oya ashaka kuba atamuzi ariko agahita amumenya no wait gato Thecat uramuzi cyane ntabwo umuzi. It's a big name, bro. A big brand name. Kejo DJ Flixx. Kejo ni kandi avuze ngo ejo namubonye ari kumwandikira muri nuzu. Kejo ni nawe uri hano man, Kejo naracyari yahe. Ndashaka uwo DJ Flixx akorera space. Bro, Chaka Flixx nakabonye. Amafoto ntago ari keza ariko kwisura ni keza pe none gateye neza gaswera. Yeah, warabonye. We amafoto na. Wetse gato. Na Exdira yaje mwana muzamure ngo Eric Exdira munsi. De cyadira Exdira ngo munsi na DJ Flixx bazamura. Of course Exdira wenda muzi. Na Flixx ngo ni sawa cyane. Okay, nawe namuzamuye. Exdira ari he? Exdira ngo munsi ya Flixx nubundi muri comment. Eric Exdira. Muzamura mwenye ko uza kwitwara neza. Ariko reka Exdira banza tubwire ya story twari turiho muzamura tubwire ya story twari turiho. Bro, what the fuck? Show me where is it? Ngo reba Eric Exdira. Eric Exdira musabe request Thecat. Namonye namuzamuye. Muri mwanyu muzamurende. Ngo telefone kuzimana mbere kwa kuzimana akubwira umuntu waswereye umuntu kuri biharisha. Nagaswereye. Nabacishise mwana phone iranzima nyarimo rimwe. Ngo babwira umuntu waswereye kuri bihar umuntu. Major X. Abone. Major X. Major X. Yaskweye umukobwa akajya ugati. Ariko Kejo no mubi cyane na n'uwitwa Dr. Dj. Mane no kinzima nyibore yanyu yari iryoshye rwose. Nubwo kinyari. Kabeto no kagiye guswera muri toilette. Kabeto kagiye guswera. Ariko Thecat showbiz yanyu yari itangaje man. Bro, ibi cyo ntago bizemana. Ntago byarangira yaje no kurubaraza mu rugo men. Kuko uwo mutipe abanaga na Exdira mu nzu nubundi. No ngo dira barataha n'uwo mu baby. Yo Exdira. Mega charging your phone gaskore nyoko. Charging your phone. Cyenda gace mabere ya nyoko. Mabeska gaskore nyoko charging your phone gaskore. Kwera wa jambo bera we. Nubwo ijambo Ben. Ben ninde? Yuga byose nuvuga Ben nagurisha gato. Ben. Ntabwo tumuzi. Uwo Ben nawe Flixx ni sawa cyane. No se kucanga indirimbo y'umuhungu ariko no se Rozenya Flixx yanze gucanga indirimbo za mulix bituma mulix agenda ataririmbye ariko nta kundi babatuye mudakoze man ahantu mugenda mugaruka mudakoze mureka nisobanure ngo bakorewe nk'ikintu ariko ibintu bigomba gusubirwamo abasobanurire ngeye irimo irazima sawa ariko ijambo ndebe ko nkabona nabwiye Joel ngo nubwo uyu mukobwa mbabasha ariko ni mwiza pe. Ngenda ya modoka nibagirwa kujyana Charger mwana. Nabwiye boss nyine bakarakaba nabwo nubwo uyu mukobwa hanze gucuranga indirimbo zacu ariko ni mwiza pe. Uwo ko bashira ninde? Uyu mukobwa Flixx hanze gucuranga indirimbo z'umuhungu wacu. Oya Kejo yaje ambwira cyakoze ngo nabonye umukobwa mwiza mu buzima. Sinabikubwiye. Ngo amafoto ngo nagasa n'ukunda sana. Mbwa ni Kejo ngewe nafite gukorera nirwaye ijambo. Oh, I can meet myself. All right. Of course, yeah. You meet yourself. Bro, I don't give a care. I don't care, bro. Nabyemeye ntabwo wajya mu cyo gitaramo. Okay, fine. Thank you. That's all right. I'm sorry, yeah. That's all right.
Yeah, okay. Shyiramo ikintu It's fine, dute, it's fine. shyiramo ifoto yawe man, Bakuba ndabizi ko uri warabyemeye just. Deka, I appreciate you kabisa. Warakoze I'm kubyemera. sorry, I'm Anyways, sorry to say that. so. I'm sorry to say that. No, it's Iyo uri fine. I kwemera was ku bantu there. bose twubaha. Bro, casual is a manika, bro. What the fuck? Who the fuck I think you are? Oh my God. Not here to argue though. I was here to explain. So, No, you don't just. Anyway, okay, fata ijambo ntacyo twagiye. yeah. So, Please, njyewe manika. rero nari nakoranye na ya mpano practice dusanzwe dukorana mu bitaramo bigiye bitandukanye. Mulix ntago tuvugana, ntago dufollowingana, he's not nyine, ntago turi inshuti nyine tu sinenzi ko aribona performing, numvishije babimbwira ndi kuri stage, ndavuga si aka kanya nimba indirimbo ze zitana download byibuze munazimeye kuri airdrop kuko mba ndi gukoresha macbook byoroshye nta ribi. Abafana abantu bari imbere yanjye ndimo ndacuranga ndi busy, ndagiye kudownloadinga na ryari, ndavuga muzimereze kuri airdrop. Umuji waje kundeba, I don't know who is that guy, but I told him can you give them wamereje, can you send them on my laptop? Aravuga ngo okay ahita agenda. Urumva ntabwo nigeze mbangira, ahubwo ntabwo nifite enough time yo kudownloadinga those songs. Umujene niba arazi ko ari performing ntigeze aramvugisha ngame playlist iyo nakoranye n'abahanzi. Hari ukuntu ahita anyandikira ati nshaka izi boris nizi ko nkorana nabo benshi ba Ishkeven ba Betray twagiye dukorana bose. So bamereza playlist ko bafite hit nyinshi yakoze, simba zigo ndahera kuyi. So we bitewe nuko ashaka gukora amereza ku ndirimbo ya mbere kugeza ku nyuma, nanjye nkabikurikiza gutyo. Umujene yarifashe, ntago afite hit of course ariko itari nini cyane ku buryo nyeri nge wamwataka ubaze ngo kuko nabandi bafite hit imurenze baranyandikira bakambwira turakora gutya na gutya ubigenze gutya kuri refrain hagera umanure uhita unshyiramo iyindi ndirimbo, nyine nkamenya nanjye ukuntu nza kumukorera stage neza. So it wasn't my fault rero ku muntu wese hari ibikoboyi by'ibigoryi birimo habicishe muri comment birimo kuvuga ngo Thecat ngariyemera. Okay, nta kibazo. It's okay. Urivuga ngo Thecat ariyemera, nta kibazo. twahaye playlist umuntu twahaye Joel uzanye ndimo ngaziguhe. Ibi bigoryi umva Flixx, nimba ari Flixx yitwa DJ Flixx. DJ Flixx, I'm sorry to say this. I'm sorry. No, it's fine. It's okay. No, it's okay. It's alright. Hari ibigoryi birimo comment. I'm sorry kuko nari mukora comment ngo nageze TikTok uyu munsi. No, you don't have to care about the comments. Bro. Ngo Thecat ngo urimo ngo uramukanga. Nawe urimo kukanga. Sheri, we are having fun. Ibyo bindi ni bibazo. Reka baginga man, reka baginga. And then you will see what. So basically, if you want to do, you will see what can you do. Literally. Okay, twakomeje. Yeah. Abo ni abantu baba batazi ukuntu ibintu bikorwa. Ubu se Flixx ntago namushinje kosa kuko yari hirya dutuma Tino ndabwiye Flixx. Murabizi ko sindi umwana mu b'Imana. Murabizi ko ndi umwana mwiza cyane. Oya nibakureke bro bakure talent. Ahubwo DJ Flixx. Data dutwike he. Sheri, abantu ntabwo bazi umva nkubwire ke John. Before we talk about anything, ngewe nimba umusane tutavugana bizi ko nta communication dufitanye. Oya uri mwana nubwo mbere ajya guperforming ubwa kabiri kubwa mbere araperformize kuwa kane muri James Comedy. Mbabwire ibintu se okay mbibiri ubwino. Twagiye. Fuck you yaman. Shawa hapi kabisa urakishe Thecat we nubwo nkubaha ariko ntago wabwira umuhanzi fuck you kandi ari gukora ari gushimisha. Reka mbikusobanurire neza kuko ntago bize uzabimenya when you grow umaze gukura uzabimenya. Tell me. Uracyayi in your element n'ibiki byose. Ntabwo dukora. Flixx ubwo nabonye actinga neza muzare ndimo ya Mana yitwa ndi kwikubita. Wasanga wana mukubita akabyo byino byana gutya. Uziko abantu benshi batabizi ko actinga muri ya ndirimbo ariko. Oya ngiye nkora cyangwa nawe mukubitamo. Sheri ngiye I work just for money. Nago I don't give a damn. Ukora amafaranga. So you don't care about your man. My what? Your man. Yamano.
I do care about his talent kubera ko iyo umuntu afite talent irenze kandi ushobora kuba ubona ko nyumva neza they're putting your blast on Twitter. Okay? I'm not that kind of a guy. Flixx ngaho follow back basi turavugana ibindi ndakwandikira. Wait, come on. Tukiri TikTok humura, it's just only us. So what I'm saying is this. Remember? Yamon namuhaye. Urumanyumva? Yeah, I'm listening. Literally the producers and everyone of Vibe have got to think, oh my yaman. Bashaka yaman. When was that? Yeah, actually he's good. This nigga is good, huh? Yeah, he is. He is. No muhanzi. Ngo muzane. Muhereza. Kwitaki ya mbere season nanaba kwitaki kuri wa gatandatu umunsi kwa kangahe harya. Yeah, on Monday right now. Ku gatandatu bro, this nigga goes season Grand Hotel. Wait, season Grand Hotel, alright? He relocated where? Yeah. Wait, season Grand Hotel. Younger Grand Season Hotel. Grand Season. Yeah. Grand Season Hotel. Right? Yeah. I guess so, yeah. Man, bro, na DM na ikwereka yose right now. Hariya kwa Gauchi. Hariya Gauchi akunda kubari. Okay, yabirangije byose. Ndahaza ababora. The biggest baller muri game. Imbere yo kwa muzehe y'inzu ya muzehe. Yo kwa muzehe urabizi byose. Do you know what he did? Do you know what he did? Tell us. What do you mean tell us? Come again there, man. I don't even know why I'm here. Oh, okay. Okay, John. Yo. Twakomeje. Ikomereze. Ariko kano kana gakeneye support yawe Thecat. Akahe? Kano ka DJ Flixx uzaga supporting. Niyo mutazanye uzamenye nako. Nabonye ntari bikandi kabizi. Niwe twavuganaga? Yego niko muri kuvugana. Itwara mwitiranyije. Oya niko kabisa kandi karabizi. Ngiye ibaza ko nubwo amena kabonye nayo. Mutanyije n'abakobwa bitanoze. Kunturangira ariko ndaragakunze. Wanyitiranyije nande kare kore. Oh my fucking god. Nakutanyije bita bucura bwa Kamanzi. Ana gaskiri. Yego ko nyagasani. Vugaga kuri Twitter ngaberwa umuntu uri kuvuga. That's the only reason I was so hostile. Ka Flixx ni sawa n'umudiji ugomba bucura bwa Kamanzi se ni di. Flixx. Yes, sir. Energy, my nigga. Yes, sir. Yo, energy. Yes, sir. Hey, energy up. The fuck, bro? I think I'm fucking drunk or some shit like that. Bro, what the fuck is going on? Yeah. Vuga kuri Twitter nasha. So I was so hostile because I was like, what the fuck is this again? Yo! Oh my god! Oh my god! Yo, DJ Flixx. Shout out kuri DJ Flixx on the mic. Yo, what? Ako ino bitch nayo ihagazeho. Ako Flixx ushatse washyira ifoto muri Shire okay. Ntabwo mbizi. Ntabwo shire wawe. Ushire ke John. Eza. Cyangwa umbwire ngo guiding ukuntu babikora. Ntabwo mbizi umuntu uyifite yabikora me I don't know how to do it. Ngo DJ Flixx ufixing ibiki bindi ubundi busanzwe. I'm bad girl, trust me. Yeah, bad guy in my career, not in another those toxic things. I don't want nobody money. Nah, kibazo indangamirwa tuza bro, dukubita igihumetse cyose. Ntabwo nzi sinkuzi.
Yeah, sure. Nanjye ibaze ko ari bwo bwa mbere nshobora kuba maybe it's twice. Nshobora kuba ndebye live. No, not twice. It's just twice. No, not twice. Not even twice. Why? Why are you denying that? Because I know the truth. So when was the first time? It was you were on IG and I don't know the topic you were talking What about. was IG, bro? I'm the most super careful when I'm on IG, bro. Actually, I know, but I'm some being people honest and just... so relatable because I'm on. No. What urungu no dance? I don't know. No. Abantu cheka kuri dance. Ask them. I don't know. You can get it from them. Okay. So ako we mu mutima wawe cheka kuri dance. No, kuko ndacyafite a lot to do. Nta na kimwe cya kabiri wenda abantu bashaka bitewe n'uko babona nkora describing mu buryo bwabo ariko njye ndacyafite ariko nyine rimwe ariko cheka kuri dance. Okay. Yeah, that's fine. Kana nubwo byaba ari bibiko byaba biri muri. No, it's okay. Yeah, it's okay. Why? No, it's you want me okay. to say it? Why inshuti in a few days? No, ndashaka kumenya. Do you think you're fucking shit? Bro, this is why I hate, bro. Thecat, reka tubwire impamvu yaje gucuranga mulix. This is why I fucking hate. Dira n'abagiye. Dira n'abagiye rwose yatangiye kutubangamira. Reka tubwire impamvu yaje gucuranga mulix twumve Thecat. Umusika bita Diramitse mujunya hoze. Yaratangiye kudusakuriza. No, muri jambo Flixx twumve. Flixx ni wait a second. Wait a second. Uninde? Asobanura iki kuri wowe? Ejo twagomba kujya gucuranga uriya muhungu wacu mulix ndabizi ko ari muji wawe. Yagomba kujya gucuranga The Wave we na Yampano. Naji mfite yitwa mulix. Okay, twakomeza. Tugezeyo baratubwira ngo Lemon ngo DJ Lemon. So nuvuga ngo hari umuntu. Anyway, wese nshya neza. Aga promoter man Flixx nakubeshye uretse ibyo bintu byakoze byose ni mwiza. So onje neza again. Twari dufite show ejo ahantu hitwa The Wave. Haguma gucuranga Flixx n'uwitwa ngo Lemon. Tuhageze baratubwira ngo Lemon ntago ngo ahari ngo turamutegereza ngo Flixx ngo ntago dushyiramo indirimbo ngo ni paka ndavuga se wait again sura manana The Wave Remera yasigaye twa The Wave yasigaye twa Sky gutyo yaramisha ku Sky muragenda mugerayo tugerayo rwose tubwira ati no ngo dore indirimbo ngizi nana bikwekana kwa screenshot ko nazimweze kuri SMS Unyereza kuko buriya unyereza I'll show you. Yeah. Reka nzamishyire muri screen hano tubizamura. Aravuga ngo buke Flixx ni isobanura tubwire impamvu atacuranze mulix. Abandi ni bamyoting. Okay. Umba Thecat mbere yuko Flixx wait Kejo. No. Aricyo upfa n'umuntu. Oyasha kandi ngamena nkabonye najya nkabona ku mafoto mu interview nkabona ari agasazi kari aho nkabona ariko mu musirikare kuri live n'umwana mwiza pe. Okay. Cyane mwiza. Nashaka mwiza ibyo baramureba. Ibyo baramureba. Umva Flixx mbere yo kuvuga Thecat amasegonda 5 nagira ngo Flixx ni umwe mu bakobwa b'aba DJ mu Rwanda dufite barimo bazamuka nubwo wenda waba utamuzi ariko arimo arigarurira imbuga nkoranyambaga. Flixx
kudos ku bintu byose ugenda ukora n'ejo bundi warabikoze cyane mu gitaramo cya The Ben twarabikunze. Ndagira ngo ufate ijambo kandi abantu komeze utere imbere mwifurize amahirwe. Wese gato ntabyemeye ntabwo wajya mu gitaramo cya Ben first of all. Ubwo twakomeje. Okay, bro. Mushyire big screen kandi Flixx nivuga ndabizi ko umukobwa uri ugaragaza isura nutagaza isura yawe tugiye. No, it's fine. Let me just no gushyira ifoto yawe, no gushyira ifoto yawe. Nago busy, nago mwamaze kubyumva. So umusikora nyina mbara bro, why you bring this bitch like this bro? Bikuvuga ahubwo nimunyumvi. Nyine umusikora uzana indaya nkingi gute man. Wanjisheshe mwana. Wese nzamura abandi kuko ndumva moteri tayari kuvuga. Extra ngo yaje, extra ngo muzamure. Extra. Yazamutse. What the fuck bro? Akomani mumuri muki bro? Mumuri muki? Mutinya bande man, mutinya bande muri rose. Sharijeri kumabere ya nyoko. Yemenja gutira gasharijeri sha. Akenda. Thecat ndakwemera. Thecat no musirikare yabwiye ngo arakuremera ntabwo. Abandi bantu bigira ngo naba shusho influencer wabwati akakubesha. Umva ko nemenya gutira sharijeri me. ifoto ya big screen. Uzunzari ibituwa ifite ibituwa bitunaye muri mabere ya banyina. Genda gake. Wewe ntabwo mvuga XD yabusheshese we ntabwo mvuga aswaye nyuma. Reka shyira icyo cyana muri big screen, muri big screen ubundi tuganire neza. Nonox. Cyana kwegereye gitanga mu butayu. Icyabo cy'inyengere kitanyegere ntago cyane cyambona. Icyo ntacyo bivuze. So umva twikobere. Kejo. Yo. Indaya. Irutwa n'igituba cyayo. Ndangamirwa ndagaza. Hari umuntu wanditse kare ndibutse iryo jambo Jolly apostinze. Aravuga ngo ndangamirwa mu gucuruza imbunda. Inda irutwa n'igituba cyayo. Cyose ni igikirondo. Ine wari wabona. Ni bucura bwande? Ntabwo ari bucura abana na bucura bwa Kamanzi. Bucura mu mabere ya nyina. Bucura ntabwo ari hano. Uriya wamwitiranyije mwanda undi yitwa DJ Flixx ntabwo ari bucura bwa Kamanzi. Bucura bwa Kamanzi yijya. Ndano. Okay, bucura bwa Kamanzi ambare. Dizine Fusatarante mu cyumba cya 7. Umva. Keretse ugeze ahantu ndi byahabereye kuri level ya nyuma. Ubwo se kejo nanyweye waranyweye ubwo bivuze ngo ya miti ntayo wanyweye. Imiti nahise nyire. Ayo mwana amande biggest nanjye mbere ko cyakira bro ngeretse abantu batabyubaha man. Reka manze sabe imbabazi ubucura bwa Kamanzi. I'm sorry. Mutabani imbabazi ndaje. Manze kirema ka whisky. Ubucura bwa Kamanzi ntawe uri hano man aho. Hano hari umwana witwa DJ Flixx mwana apana Kamanzi. So hari wote DJ Flixx. Yego niko kari hano kandi ntari biryako. So Flixx mabera nyoko, Flixx no mabera gashino ka nyoko. Urumva? Bro, who the fuck? Gato. Nago bro. Ikoso zakorera gushaka kuntera ubwoba. Gashino ka nyoko DJ Flixx mabera nyoko Flixxinga ubushino bwa nyoko. Who are you? Rich. Exidira uri mu mbarimo.
Oya, anyway, by the way, wamenivuze ninde? Sha phone yanjye iranzimanye. Oya uri kuvuga ngo bucoga akamanzi kandi uri bucoga akamanzi namusabye imbabazi byarangiye. Namusabye imbabazi yabyumvishe. Ahita byumvishe nabibona ahita bimenya. Sha phone yanjye iranzimanye ba. Bro. What the fuck, bro? Wait, abakatasi birirwa bibiyemeraho gutya bwana. Nose abakatasi birirwa bibiyemeraho gutya man. Birirwa bihemera gutya mukemera. Bande ndubibona so. Bande. Bazanjya gute bande? Kugera. Nambaye akabaga ngeze i Kanombe kuri airport. Ariko abantu ntabwo babazi ko uri mu Rwanda. Bizagenda gute? Uzagenda gute? Azaba iki? Bane ibi live byawe rero reka mbiveho gaceza. Gasukire nyoko. So no. Nyoko n'umubyeyi babira. Iki gicucu bundi akirukanye mu Burundi. Ngo bayibonakisha iki giswera nyina. Iki gicucu wakirukanye mu Burundi urumva kwako bagishi umuri iki kigoryi pro exdira bro US fucking iki kigoryi cyo gaswera. Iki kigoryi ubundi ikigoryi wakirukanye mu Burundi. Ofete Beni Remiga Beni ko atakwishe kiragiye. You deserve to die. Ye. Square. Square nyako mana mare. Kigoryi gusa. Yo man, no. Ali chako uri umustar. Yaba hino ndaya. Nyina abayahinduye urwego n'abantu. Yeah. Nta kibazo. That's why rero usanga nyina abantu. Ariko ntabwo mucaka inzara zigina star. Yeah. For me, that's all. Niko nkora.